Yesu ashimwe bene data. Tugeze mu mwanya mwiza nyine wo kumva ijambo ry'Imana. Uyu ni umwanya utunezeza kandi ni umwanya w'ingirakamaro. Uyu ni umwanya w'ingirakamaro mu myanya nyine igize gahunda y'amateraniro. Burya amateraniro agira ibice bitandukanye, ariko uyu mwanya tugezemo nawo tuwishimire, ni umwanya mwiza, umwanya wo gutega amatwi tukumva ijambo ry'Imana. Ntabwo turi butinde kubera ko Imana ivuga, burya abafite amatwi y'umwuka nyine barumva. Si ngombwa kuvuga byinshi cyane cyangwa se umwanya muremure cyane, ariko Imana nyine iravuga. Mbere yo gusoma ijambo ry'Imana rero Imana nshyize ku mutima kuri uyu munsi, reka tubanze dusenge. Mana, turagushimye kuko umwanya mwiza utugejejemo wo kumva ijambo ryawe. Uyu ni umwanya duha agaciro, ni umwanya ukomeye, umwanya wo kugutega amatwi, kubera ko ijambo ryawe turarikeneye. Ijambo ryawe turarikeneye. Ijambo ryawe twamaze kubona ko ari kimwe mu bigize ubuzima bwacu. Twamaze kubona ko turikeneye cyane, kandi twamaze kubona ko ritwungura. Twamaze kubona umumaro wabyo, Mwami, turabigushimiye. Uyu mwanya mwiza rero tugezemo, Mana, ubane natwe. Amatwi yacu yafungurire kukumva, imitima yacu Mana uyerekeze kuri wowe, kugira ngo tubashe gutahura icyo tubwira kuri uyu munsi, kugira ngo Mwami duhe agaciro ijambo ryawe kandi iduhindure. Ijambo ryawe rigira aho ridukura naho ridushyitsa. Mwuka wera naza yobore Mwami, nanjye ndagushimye Mwami kubwo kumpa uburyo bwiza bwo kuvuga mvugishijwe nawe. Nciye bugufi Mana, ndiyoroheje ngo nkubere igikoresho, ntaba ari njyewe ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Ngwino rero ugaburire ubwoko bwawe Mwami, kandi tunezezwe no kukumva. Ni ukuri tunezezwe no kuba mu nzu yawe. Ijambo ryawe rituryohere, kubera ko ijambo ryawe riraryoha. Ijambo ryawe ni ryiza, ni ibyo kurya by'ubugingo. Uduhe kurikunda igihe cyose, kandi tujye turyumvira, dukore ibyaryo atari ukumva gusa, ahubwo dukore n'ibyo rivuga, kugira ngo icyubahiro cyose gikomeze kuba icyawe. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Ijambo ry'Imana nahawe uyu munsi turarisoma mu Byakozwe n'Intumwa, igice ni icya gatatu, turahera ku murongo wa 11 tugeze ku murongo wa 26. Ni inkuru yo muri Bibiliya, nk'uko nkunda kubibabwira ko nahawe kujya nsoma inkuru zo muri Bibiliya kugira ngo twumve amakuru yo mu ijuru. Ibyakozwe n'Intumwa gatatu biri ku murongo wa 11. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Petero yigisha abateranijwe no kureba uwakijijwe. Agifashe Petero na Yohana, abantu bose birukankira kuri bo, bateranira ku ibaraza ryitwa irya Salomo bumiwe cyane. Petero abibonye abaza abo bantu ati, yemwe bagabo ba Isiraheli, ni iki gitumye mutangarira ibi? Mudutumbirira iki? Nk'aho ari imbaraga zacu cyangwa kubaha Imana kwacu biduhaye kumugendesha? Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, ariyo Mana ya ba sogokuruza, yishimishije umugaragu wayo Yesu, uwo mwatanze mukamwihakanira imbere ya Pilato amaze guca urubanza rwo kumurekura, ariko mwihakana uwera kandi umukiranutsi, musaba ko babohorera umwicanyi. Nuko wa mukuru w'ubugingo muramwica, ariko Imana iramuzura, natwe turi abagabo bo guhamya ibyo. Kandi uyu uwo mureba kandi muzi, kuko yize izina ry'uwo, ni ryo rimuhaye imbaraga, kandi kwizera ahawe n'uwo niko kumukijije rwose imbere yanyu mwese. Kandi none bene data, nzi yuko mwabikoze mutabizi, n'abatware banyu nabo nuko, ariko iby'Imana yahanuriye mu kanwa k'abahanuzi bose yuko Kristo wayo azababazwa, ibyo yabishuhuje ityo. Nuko mwihane, muhindukire, ibyaha byanyu bihanagurwe,
ngo iminsi yo kuhembuka ibone uko iza ituruka ku kumwami Imana itume so ari we Kristo watoranijwe kera uwo ijuru rikwiriye kwakira kugeza ibihe ibintu byose bizongera gutunganirizwa nkuko Imana yavugiye mu kanwa k'abahanuzi bera bayo bose uhereye kera kose. Mose yaravuze ati umwami Imana izahagurukiriza umuhanuzi muri bene wanyu umeze nkanjye, nuko muzamwumvire mu byo azababwira byose. Nuko rero umuntu wese utazumvira uwo muhanuzi azarimburwa mu bantu. Kandi n'abahanuzi bose uhereye kuri Samweli n'abamukurikiyeho uko bahanuye bose ni nako bajyaga bavuga iby'iyi minsi. Namwe muri abana b'abahanuzi kandi muzi kandi murabisezerano Imana yasezeranije na basogokuruza wanyu ibwira Aburahamu iti mu rubyaro rwawe nimo imiryango yo mu isi izaherwa umugisha. Ni mwebwe Imana yabanje gutumaho umugaragu wayo imaze kumuzura kugira ngo abahe umugisha abahindure umuntu wese ngo ave mu byaha bye. Twakira ijambo ry'Imana. Mena iyi ni inkuru yo muri Bibiliya mu by'ukuri ntabwo ko dusanzwe tuyizi. Ahangaha Petero na Yohana bari bamaze gukiza ikirema ku irembo ry'urusengero, cyarahoraga gisabiriza kubera ko cyari ikirema ntacyari gishoboye gisabiriza. Petero na Yohana rero bagiye gusenga ku isaha ya saa cyenda. Izo nkuru murazizi cyane. Bahageze kirabatumbirana ngo bagishye kirabasaba. Murabyibuka neza Petero ati wowe udutumbire turebye. Kirabatumbira kiravuga kiti ubungubu bagiye kumpa kuko nibyo cyari kimenyereye. Ariko mu by'ukuri cyabonye ibitandukanye n'ibyo kibwiraga. Jambo ry'Imana rivuga ngo niwizera nawe niwizera urabona ubwiza bw'Imana. Haleluya. Imana ishimwe. Cyari gitegereje ko bagiha ifeza cyangwa se zahabu cyangwa se akantu ko kurya ibintu nk'ibyo. Ariko Petero yuzuye imbaraga z'Imana aravuga ati wowe udutumbire. Noneho agifata akaboko ubwo kiratangira kiranibaza se Petero mpereza ikiganza kitarimo ikintu bite. Komenyeye ko abandi bantu ikiganza kirimo ikintu, ariko ikiganza cya Petero cyari kirimo ikintu gikomeye cyane. Imana ishimwe. Ikirema kirakira cyakira ikiganza. Petero ati twebwe ifeza n'izahabu ntabyo dufite, ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu Kristo, haguruka. Imana ishimwe. Ikirema kirahaguruka. Urumva ko kibonye ibyo kitatekerezaga. Icyampa Imana ikagukorera icyo utatekerezaga, cyangwa Imana ikagukorera igitangaza. Imana ishimwe. Ikirema kibona icyo cyatatekerezaga. Kwizera kwacyo kurazamuka, kuzamukira muri iryo zina rya Yesu. Icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu, haguruka. Kirema kirahaguruka. Hari abantu benshi cyane nazo nkuru twasomye. Agifashe Petero na Yohana abantu bose ngo babirukangiraho. Ikirema kikibafashe cyumvaga kitabaye kura. Imana ishimwe. Kirahagurutse bitakundaga. Ibirenge birakomeye, amaguru arakomeye. Kirahagurutse ngo kirabafata cyangwa kubarekura. Ngo akibafashe bantu barahurura, bantu baraza baratangara. Gitangaza burya kiragitangaza abantu. Ariko biba uburyo bwiza bwo kugira ngo Petero ahamye Yesu. Aha niho nashatse kubabwira bene data, nashatse kubabwira ukora ibitangaza uwo ari we. Nashatse kubabwira ukuntu Petero yahamije Yesu. Reka mbabwire bene data,
avuga Yesu ari we ko ari ukoze ibyo ntiyavuga ko ari we ariko uzareba abantu benshi muri iki gihe cya none abakozi b'Imana bari kugwa mu mutego bari kugwa mu mutego ngo w'ibyo bakora bari kugwa mu mutego ngo wa basengeye bari kugwa mu mutego ngo bitangaza bagiye bakora bakavuga ngo nasengeye naka nakoze gutya ariko hangaha bene data Imana ishatse kuducebura tumenye uko ari we nuko akora mena Petero arabasobanurira arabati ati niki gitumye mututumbira niki gitumye mutanga icyo ntabwo ari twe tubikoze mwene data aho hantu humve ntabwo ari twe dukoze ibi ntabwo ari twe ntabwo ari imbaraga zacu zibikoze nta nubwo ari ukubaha Imana kwacu gutumye ibi biba oya ntabwo ari twe nta ruhare tubifitemo Imana idufashe cyane ni Yesu ubikoze kandi kwizera k'uyu muntu niko kumukijije yizeye Yesu Imana idufashe Imana itugirire neza jambo ry'Imana nicyo ribereyeho kudukebura kutugarura mu nzira bakozi b'Imana muhamye Yesu muvuga ibitangaza Yesu akora mureke kuvuga ko ari mwe mubikora mureke kwihimbaza gihe cyose uvuga Yesu Imana idufashe Imana itugire neza Yesu arakajwe n'abantu bari gufata umwanya we bakumva ko ari we bakoze kumva ko ari we watanze urubyaro ku wari waruze woya kumva ko ari we wavuye kanseri woya ntabwo ari wowe ukumva ko ngo wahumuye impumyi woya si wowe Imana itugire neza kumva ko wasengeye umuntu wakava mu kibazo ntabwo ari wowe wabikoze Yesu arashaka ko mumuhamya Yesu arashaka ko muvuga ko ari we ubikora mwifate umwanya wa Yesu woya mwihagarara mu mwanya we kirazira ntabwo Imana iziyubaka iziyaka icyubahiro cyayo ngo igihundi yari irahiye icyubahiro ni cy'Imana ibihe byose nta wundi izagiha wihagarara rero imbere y'abantu uvuge ngo njyewe nkora ibitangaza njyewe nkora gutya njyewe nagiye hanaha impumyi zirahumuka njyewe nagiye hanaha bari bakenye hanyuma hahinduka umudugudu w'igitangaza njyewe nagiye hanaha mu bitaro kanseri ntabwo ari wowe Mana itugirire neza Petero ahamya Yesu reka nkubwire Imana ni gukoresha Yesu akakwemerera mukozi w'Imana usenga ukambara imbaraga ubifatira umwanya ukasenga Imana ikakwambika imbaraga Mana ni kwambika imbaraga ugasenga Yesu agakora igitangaza bijya bikubera umwanya mwiza wo guhamya Yesu kuko hano Petero byamubereye umwanya mwiza wo kuvuga Yesu amuvuga uko ari Yesu arashaka ko nihagira igikoreka niba hari icyo yakoze mwene data icyo agusaba ni ukugira ngo uhere kuri icyo yakoze umuhamye uvuge imbaraga ze wowe ntiwivuge Imana ishimwe ijambo ry'Imana ruradukebura ijambo ry'Imana rikatugarura mu murongo ijambo ry'Imana rikatwereka icyo gukora kandi uyu munsi nitwumva ijwi ryayo ntitwinangire ijambo ry'Imana ry'uyu munsi ni ukugira ngo tujye tugira tujye navuga guteze tujye duhera ku byo Yesu akoze noneho tumuhamye mvuga uko ari Imana ni iguha imbaraga zo gusengera umuntu agakira ntibibe intandaro yo gutangira kuvuga n'ibindi byose ngo wakoze irunaka n'irunaka na hehe hose oya ahubwo bikubera umwanya mwiza wo guhamya Yesu umuvugo kwari vuga imbaraga ze vuga uburyo yadupfiriye uburyo yemeye gusiga ubwiza yari afite mu ijuru umuvuga amateka uburyo yaretse icyubahiro cy'akaza mu isi akemera akababara agasuzugurwa kwihangana ubwo urimo kwigisha abantu kwihangana kuntu yabaye umugiraneza kuntu yahagije abantu wigisha imirimo ya Yesu kugira ngo abantu bibagire ikirenge muke ujye uvuga Yesu neza Mana ishimwe jya uvuga Yesu neza umuvuga ibigwi nicyo ashaka bantu bagabanye kwivuga kuko iyo abantu batangiye kwivuga
cyane ni naho kenshi uzasanga ibyabo bitarangiye neza niho uzasanga ibyabo bitarangiye neza niho uzasanga urugendo bari barimo batarushoje amahoro wonya batanarushoje ahubwo babicikijemo niho uzasanga ahubwo abantu noneho bahindutse akabarore kubera iki bafashe igihe cyo kwivuga ibigwi no kwitaka no gufata umwanya wa Yesu hanyuma ugasanga birangiye naje bikarangira ahubwo noneho na bwa buhamya batangaga bivuga sibwo Imana idutabare Imana itugirire neza Yesu ashaka ko tumuvuga uko ari Yesu ashaka ko tuvuga ko ari ukora ni ukora ntabwo ari twe ni Yesu ukora twe twaramwizeye turamwibika ngaho umwami w'ubugingo bwacu adufashe kugenda nk'uko ashaka atwambika imbaraga zo kunesha iby'isi hatwambika imbaraga zo gusenga no guhora twumva ijambo rye guhora tugabura ubugingo ntabwo ari igihe cyo kwivuga ibigwi wonya icyo gihe Imana ngira cyanze iracyanze ntabwo ari igihe cyo kwitaka oya ntabwo Imana ibyemeye yashaka ko tuyivuga ukwiri ubundi ikadushoboza mu by'uru rugendo nta muhanga warwo bene data nta muhanga warwo urugendo twese dukeneye imbaraga zo kugenda kandi duca bugufi tukemera ko Imana iri hejuru yacu ituyobora kubera ko bagaragaye ko abishyize hejuru Imana ibacisha bugufi jambo ry'Imana ryarabivuze aho bishyira hejuru Imana ibacisha bugufi ariko abaca bugufi Imana ikabashyira hejuru nuko ijambo ry'Imana rivuga bene data twigiye guca bugufi duha Imana agaciro duha Imana icyubahiro cyayo tuyivuga ukwiri igitangaza kirabaye Petero na Yohana buzuye imbaraga z'Imana icyari kibarimo Yesu akora igitangaza abanyuzemo biba uburyo bwiza bwo kumuhamya biba uburyo bwiza bwo kubwiriza abantu reka nkubwire mwene data jya ubwira abantu ibitangaza by'Imana babwira icyo Imana ishaka ku murongo wa 19 nahakunze havuga ati nuko mwihane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe ngo iminsi yo guhemburwa ibone uko iza ituruka ku mwami Imana ni ijambo rikomeye kandi naribwiwe nanjye ndayibwiwe nuko mwihane nuko twihane twihane duhindukire ibyaha byacu bihanagurwe ngo iminsi yo guhemburwa ibone kwiza bene data dukeneye iminsi myiza dukeneye iminsi yo guhemburwa dukeneye iminsi myiza iyo minsi myiza iva he iva mu kwihana niba ushaka ko ibintu bizagenda neza umuti ni ukwihana niba ushaka ko mu itorero ryawe habamo ububyutse ibintu bikagenda neza bwira abantu uyobora bihane murebe ngo ububyutse buraza Imana itugirire neza ibibazo byose biriho ku isi ibi byose bigenda bibuza abantu amahoro bibuza abantu kwishima biraterwa n'ibyaha ariko abantu bakeye bugufi bakihana ibihe byaba byiza munezero abantu bakagubwa neza bene data twihane ibyo abantu bakwihana ni byinshi kuko iki gihe satani yarateye mana yanjye ameze nabi ariko bisaba abantu buzuye imbaraga z'imana kumurwanya basenga bihana basoma ijambo ry'imana bakora imirimo myiza uko niko gutsinda satani ntabwo gutsinda satani ari uguhangana n'umuntu ngo umwumvishe ngo yaguhe mutire oya ntabwo gutsinda satani ari ukurwana mu mubiri oya ntabwo gutsinda satani ari ugutuka abanyabyaha no kubandagaza no kuvuga ati bariya ndabahanga nabakura oya ngo ntabwo uba mutsinze nabwo ntabwo gutsinda satani ari ukugayana oya ntabwo gutsinda satani ari ukuvuga ngo bariya abantu ni abanyamakosa icyo nta n'ubwo umutsinze gutsinda satani ni ukwihana
n'ugusenga n'ugusoma ijambo ry'Imana n'ugukora ibikorwa byiza uko ari kubutsinze Satani cyo ni ryo banga ryo gutsinda Satani amena n'ukwihana ukava mu byaha uko Satani ni uteza ibyaha kumutsinda rero n'ukubivamo n'ukwihana gutsinda Satani n'ugusenga gusenga Imana niho twambara imbaraga zo gutsinda Satani gutsinda Satani ni ugusoma ijambo ry'Imana rikaba muri twaregwiriye kandi tukaryubahiriza tukarigenderamo gutsinda Satani ni ugukora ibikorwa byiza bikorwa by'urukundo imirimo myiza twaremewe iryo ni ryo banga ryo gutsinda Satani ntushakira ahandi Imana idufashe cyane tujye tumenya ubwenge tujye tumenya amayeri ya Satani tumenye uko tumurwanya kurwanya Satani ni ukwihana ibyaha kurwanya Satani ni ugusenga kurwanya Satani ni ugusoma ijambo ry'Imana kurwanya Satani ni ugukora ibikorwa byiza aho niho umushegeje aho niho umurwanyije bifatika kuko ibyo ni byatinya ibyo ni byatinya Satani ni byatinya ntaho yagushora ntaho yakurira uwihana usenga usoma ijambo ry'Imana ukora ibikorwa byiza Satani ntaho yagushobora naho ahandi hose magambo menshi cyane imanza gutongana ibintu byinshi cyane oya nyo ntago nyo bitsinda Satani Imana idufashe tumenye uko turwana urugamba Petero ati nuko nimwihane nimwihane muhindukire bene data twihane duhindukire tuve mu magambo y'amanzwe tuve mu gucirana imanza tuve mu gutukana tuve mu guhangana oya bakoze b'Imana mwambare imbaraga mwihane mwihanye mwambare imbaraga zo gusenga mwambare imbaraga zo kusoma ijambo ry'Imana no kuribwiriza mwambare imbaraga zo gukora ibikorwa byiza iminsi myiza ibona ukwiza iva ku mwami Imana Imana ishimwe icyo ni cy'Imana dushaka bene data ijambo ry'uyu munsi naho rishingiye no kwihana gusenga gusoma ijambo ry'Imana reka muri twirigwiriye no kurangwa n'ibikorwa byiza imirimo myiza amena ijambo ry'Imana ry'uyu munsi nicyo ridusaba kandi hamwe no gusenga nyine tukambara imbaraga Yesu azadushoboza tuvuge Yesu neza tuvuge Yesu neza tuvuge ko ari ukora tuvuge ko ari we mwami bantu barajya gufata umwanya we oya n'Imana yaraguhaye umugisha w'ibyitwaza ngo uhagarare mu mwanya w'Imana oya reka Yesu akomeza ab umwami igihe cyose wuje buze Imana idufashe turashoje abahanuzi bose bahamije Yesu abahanuzi bose bamuvuzeho kandi nta kimana ivuga ngo gihere bene data ijambo ry'Imana ni ukuri nta kimana yavuze ngo gihere twe twigeye mu mana tugere mu miburo y'Imana ijambo ry'Imana rivugwa wiha agaciro Imana idukure umwuka mubi wo gupinga kumva ko uriya niba avuze ijambo ry'Imana ritagufasha fashwa n'ijambo ry'Imana iyi ni ijambo ry'Imana bantu bari kureba kubavuga uriya sinshaka kwavuga uyu nawe ntabwo nabana nawe muri groupe iyi n'iyi uyu ntabwo twagendana uyu ntabwo twakora umurimo w'Imana nibyo byeze mu bantu ntabwo ibyo by'Imana bishaka Imana irashaka ko twihana tugasenga tugasoma ijambo ry'Imana tugakora ibikorwa byiza ni iki Imana ishaka gerageza ibyo ngibyo geragereza aho ngaho ntuharenge ibera aho ngaho ibere muri ako kazitiro ko kwihana gusenga gusoma ijambo ry'Imana gukora imirimo myiza ibera aho ngaho uzahungukira Imana ibaha umugisha bene data ijambo ry'Imana twumvaga kandi rifashe imitima yacu dufata ingamba zo kwibera muri uwo murongo wo kwihana murongo wo gusenga ijambo ry'Imana rikaba muri twe rigwiriye no kurangwa n'imirimo myiza Imana ibaha umugisha reka dusenge Mana turagushimye kubw'ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo rikomeye Petero yaraguhamije ubwo kira kirema cyari kimaze gukira avuga imbaraga zawe Yesu avuga ko atari ubikoze ahubwo ko ari wowe Yesu ubikoze ningize ngo uduhe umwuka wo kuguhamya ukuri Yesu tukuvuga
twiwe mwami uduhe guca bugufi mu gihe nk'iki uturinde kwishyira hejuru uduhe kurangwa no kwihana by'ukuri uduhe kurangwa no gusenga uduhe kurangwa no gusoma ijambo ryawe uduhe kurangwa no gukora imirimo myiza turabigusabye mana kandi ubiduhe twambare izo mbaraga tube muri uwo mwuka kugira ngo tubashe guhesha izina ryawe icyubahiro urakoze mutanga bugingo urakoze kugiye guherekesha ijambo ryawe muri bitangaza kandi icyubahiro cyose kikaba icyawe byose mbisabye mu izina rya Yesu amen.